Urukundo n'urugamba batarwanisha imbaraga za muntu. Iyo abakundana bagihura bwa mbere byose biba ari byiza. Buri wese agerageza kugaragara nk'ufite umutima mwiza. Akora uko ashoboye kugira ngo undi amwishimire. Urukundo rushya ruba rumeze nk'indabyo zivutse kandi zikuze neza mu mpeshyi. Zirabije, zumvikana neza zikarimbisha ubuzima bw'abakundana. Ariko uko igihe gishira, hahita hatangira kugaragara ukuri. Ibyishimo by'ukuboko guteruye ibindi, ubutumwa bw'urukundo burya na buriya, byose bishobora kugabanuka. Ibibazo biza buhoro buhoro, umwe atangira kubona undi nk'umuntu ufite intege nke, uburakari n'ibintu bitamushimisha. Ubwo buzima bw'urukundo busa n'inkuru iboneka muri The War Room, icyumba cy'intambara, aho Elizabeth na Tony bari bafite urugo rubonwa nk'uruhagaze neza, ariko imbere yarwo rukaba rwarasenyutse. Tony yari umugabo ufite akazi keza, ariko yari yarataye inshingano zo kwita ku rugo rwe, akigira umuntu uhora aharanira inyungu ze bwite. Elizabeth umugore we yumvaga yaracitse intege, yumvaga ko uburyo bumwe bwo gukemura ibibazo ari uguhora amugaya ndetse no kumwereka amakosa ye. Ibi ni byo biba kenshi mu rukundo rwa benshi. Uko bakundana bagenda bajya imbere, bamwe bagenda bava mu gihe cy'amagambo meza bajya mu gihe cy'amakimbirane adashira. Hari abo bigera kure ugasanga urukundo rwagiye rutakaza icyanga cyarwo. Ariko se niki gituma urukundo ruhinduka rutyo? Ese hari uburyo bwo kubaka urukundo ruramba, haba mu gihe cyo gukundana ndetse no mu gihe cyo gushyingirwa? Dore urukundo mbere yo gushyingirwa. Sobanukirwa n'urugendo rwo gukundana. Mbere y'uko abantu bashakana, baba bagomba kwibaza ibibazo bikomeye. Bibiliya ivuga ko niba imfatiro zisenyutse, umukiranutsi yabigenza ate? Zaburi 11:3. Mu gihe cyo gukundana, abantu benshi birengagiza ibintu by'ingenzi. Batekereza ko urukundo ari ibyiyumvo gusa. Nyamara hariho ibisabwa kugira ngo rwemerwe na nyir'urugendo. Muri ibyo harimo ibi bikurikira: gusengera uwo mukundana. Ese urukundo rwanyu rurasengerwa cyangwa ni amarangamutima gusa? Kwiga uburyo bwo gukemura amakimbirane. Ese iyo mugize ibibazo murabyirengagiza cyangwa murabiganira? Kumenya intego z'urukundo rwanyu. Ese mwemeranya ko muzashyingiranwa cyangwa mukundana gusa kugira ngo mwishime? Abenshi bata igihe cy'ubusore cyabo mu rukundo rutagira iherezo, nyuma bakisanga bafite ibikomere. Niyo mpamvu Bibiliya igira inama abasore n'inkumi kugenzura niba uwo mukundana ari uwo mwemeranya, kugira ngo batazagira mu rugo bagasanga barashakanye n'umuntu batumvikana. Urugo ni urugamba, intambara y'urukundo rutaboneka. Iyo abantu bamaze gushyingiranwa, ubuzima butangira guhinduka. Abakundana batangira kubona ukuri kuzuye kuri bagenzi babo. Ingeso bari barirengagije cyangwa bari barahishanye ziza ku mugaragaro. Ibitekerezo bihinduka impaka. Hakabaho igihe abantu batangiye kwibaza niba bari barakoze amahitamo meza. Elizabeth yatekerezaga ko ikibazo cyari Tony, umugabo we. Yabonaga ko igisubizo ari ukumuhindura. Ariko Miss Karara yamwigishije ko igisubizo atari uwo bashakanye, ahubwo ari uguhindura uburyo abona ibintu. Nyuma nibwo yaje kuvuga ati: Mana, sinyigusaba guhindura Tony. Mpa kubana nawe mu rukundo. Fasha kumubabarira kandi mwereke inzira yo gukiranuka. Aha niho benshi bananirirwa. Bahitamo guharanira gutsinda mu magambo aho guharanira amahoro mu rukundo rwabo. Uwihangana agira amahoro menshi, ariko uhubuka akora iby'ubupfu. Imigani 14:29. Urugamba rwa buri munsi rw'umukristo nicyo bisaba mu rukundo. Si mu rushako gusa habamo intambara itagaragara, no mu buzima bwa buri munsi bw'umukristo habamo intambara zo mu mwuka. Bibiliya ivuga ko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Iyo abantu babonye ibibazo, bagombye kumenya ko atari ibintu bisanzwe, ahubwo ko hari imbaraga zishaka gusenya urukundo rwabo, imibereho yabo n'ubuzima bwabo bwa gikristo. Niyo mpamvu Miss Crowley yateje Elizabeth uburyo bwo gusenga nk'intwaro yo kurwanisha urugamba. Mu gihe Tony yari yakomeje kwiyanduza mu businzi n'ubusambanyi, Elizabeth we yatangiye kumusengeraho kumurwanya. Ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Matayo 6:33. Binyuze mu masengesho, ibintu byatangiye guhinduka. Tony yatangiye kubona amakosa ye, anatangira kwicuza, ndetse anagaruka mu rugo nk'umugabo wubahisha Imana. Ubu wowe waba uhanganye n'iki mu rukundo rwawe? Ubwo birashoboka ko waba ukiri mu gihe cyo gukundana cyangwa se ugeze mu gihe cy'urushako. Urukundo rwawe rugomba kugira fondasiyo ikomeye. Urukundo rusenyuka iyo rushingiye ku marangamutima gusa, ariko rukaramba iyo rushingiye ku Mana. Mwicishe bugufi imbere y'Umwami Imana, kuko ari bwo izabashyira hejuru. Yakobo 4:10.
ubwo se urukundo rwawe rwubatse kuki? Waba ukunda ibiganiro mugezaho? Kora subscribe, utanga igitekerezo hasi muri comment, like and share. Ese urashaka gutsinda intambara zo mu rukundo rwawe n'izo mu rushako rwawe? Igisubizo kiri mu kwisunga Imana no gutangira urugendo rw'amasengesho nk'uko byagenze kuri Elizabeth. Ni Horebo Mwindaji wumvaga. Mine is your prayer.